ikindi kandi nonaha Vava gomba kukubwiza ukuri Vava urabwiza ukuri tera cyangwa ngiye nkuvuga mubwiye ikise uramubwiza ukuri cyangwa ngiye nkuvuga si ndamubwiza ukuri kwibiki ni ibiki ngiye kumubwira ibyo mvugura bise ariko avugije ukuri kunkunda arashaka iregani urukuye ko ari mwiza umukobwa mwiza usa neza ukagerekaho ni wa ariko cyo nago nakorera ubukwe bwa fete yewe ni kujya gukora ubukwe utazasigara n'ikimenyetso kuri we nyine nawe uhitaye nabishyira mu bwenge ukabyumva akase foste rekanjye mubaze ubu kuki urugufi mwiza kuri cyo ivava iyo ushako nca cyo utabimbajije cyangwa ari hano irasinye isobanuye iki kuki utabimbajije ari hano n'ese wakabimenye ahubwo warashitse uhita wisekeshwa n'ese wundi ko asanzwe asinda ukabubizi neza kuki utakiyetse kene maje ntabwo byumvikana ukuntu wowe ubwawe kukureba n'ubwanwa bwuzuye amatama yombi ariko nta bwenge ariko ukubura ubwenge mukumva ibyo nkubwira ntabwo uzabura ubwenge mukurira sekibi sekibi we enzi kutari bunyitabe hoya ntabwo ari byiza ngiye kukubwira akumva nkubwire Tony uzibintu umugore wawe arimo Vava yakugendeye arasinda menyanywe nk'amakazi ya 15 y'inzoga noneho umwana wawe yiriwe mu mwanda asa nabi ntiyakarabye yineye wo yaboze yapfuye arushye nyine nawe araho mu cyumba reka umva nkubwire Tony ntago naje kuba umukozi wanyu ku buryo nzajya nkarabya umwana nkamusiga nkamwambika nkaho njyewe ari njyewe umubyaye uze ufate ibyawe ako ubundi reka nkubaze nyina mbese nyina si n'ubwo bwako yasinze ako nta n'ubwo none ukinumva icyo by'umuntu akubwira nyina yasinze wimbaza ahantu ari mu cyumba araryamye yarutse yapfuye arusi ariko reka nkubwire ubundi amakosa ni ayawe kuko Tony ntabwo ari wabuze abandi bakobwa utera inda basi ntabwo wasize muri Vava zavuyemo uyu mwana izi ufatwa zimena muri puberi cyari kugira inzira ngahumva umva iyo nkorora afite reka nkubwize ukuri uraje ushyingure sawa urabikora iki se ubundi sawa uri igipfayo ngo uri igiki urabona ndagiki ariko se ali nzavuga ku gisa ryacu uvuga iki ubwashize wafashe tirafa ufite kumbwira ko umwana ari uwa Tony utangije ngo upfuke umunwa gufatira nakiri kare uyu munsi nawurongeye ugiye kuniga n'umugabo wanjye ese ali nzavuga kugeza ryari nzakwirangiriza kugeza ryari ese ubundi umugabo wanjye kwanze umushaka yeke subiza ubu uri kumubwira amateka aba yabikubajije sako numva ahinduye nije umugabo wanjye wamwita ese nubu nareba kumba nambaye n'ishati yiwe reba hano reba ishati mba nambaye ujuma n'icyubahiro Ijima n'icyubahiro icyubahiro se barakigura n'undi munsi mwihanangiza umukobwa mwiza sibyo mwiyame kugira indirimbo ku bantu bose sibyo muko wakuru gute wumvise nanjye reka kugira wambwiye sineze kukubaha keretse noneho sasa n'ubutanyo bashya naho wazukagura uri kumva neza ndaguhagurukira mu minsi iri imbere uzabona Francine wundi ukabwiye Vava mereza umwana wanjye ndagufi ese undi kwavuze ko uyu mwana ntazamukoraho zinamufashe ryari mu minsi imbere ngo nguzashyingura ariko uzi ko ugira akarimi kabi ese impamvu ni uko utarabyara nsubiza ni uko utarabyara icyo usabona nta ntangano kigwarye gusa ngiki ntago zitamfata mva reka nkubwire ngize n'amerwe bwo gutera inda y'imanga ebyiri uri kumva wenda nawe wajya kugahari nk'ako mba ndiho
akora umwana w'ubuziranenge uburi murahemukira kandi kindi vava ukomeza kundakaza kwawe nibyo byago byawe mu misiri imbere uzabura toni ubure na natira ariko wabikigondi none usigara uhagaze mu gato wabikigondi uzigira ngo dufite na toni wowe wowe ehabwire uzasigara uzarebe imbwa n'umugabo uzarebe n'umugabo rikumva kuki suhangaye uzaba witwaje iki niyambika ibishati byo nje nawe turakundana cyane turi mu rukundo kigaragara Foste abanyifuriza ibyiza gusa bashaka ko nkora bashaka kontera imbere ariko disi cyatazi nuko uwakunda nanjye mukunda uwamutwaye umutima nanjye yantwaye umutima ameze nk'umuntu uteze bisi disi ataza hano ari kwerekeza ariko siko bavuga ko nawe utwikinze ngo ahishe umwotsi ubundi umunsi Foste azabimenya azamfata guti uzi ni uwe mutima nabona uko bimubwira n'izihe mbaraga nabona nkabimubwira niba hari n'ikibazo kinkomereye mu mutima wanjye kirenze n'icya Kalisa n'iki ngiki aracyantekerezaho aracyantaho umwanya atekereza icyandi neza imbere naho njye na Kayitesi urukundo rufashe indi ntera kize naho Kayitesi yifuza ko mutera inda taremerewe kandi numva bitangiye gufata indi ntera sinzi ikizaba nyuma y'ibi byose Vava n'umwana wawe wamutwikiriye se Vava ejo abantu nabonye mu kabari bari gukorakoraho si wowe Vava umuntu w'umubyeyi umuntu ufite umwana mutoya ejo nyirakubonye mu kabari abahungu niba ari abahungu niba ari abagabo bari gukorakoraho uri kubyina ariko sinakubwira wasinze Vava nawe umuntu ungana gutyo umuntu w'umubyeyi ntabwo wakwifata ngo uheshe agaciro uvuga ati narabyaye reka nicare mu rugo parite uzize ngo sikira vuga ngo nako wabyumva ariko se mu rugo reka nkubaze inzoga nkwa mba wazinguriye ikibazo kimwe abo tubyinana niso ni bakuru bawe ni marumuna bawe nubwo wenda atajya nzikugurira ariko nawe uri umubyeyi warabyaye ufite umwana muto mupfana iki ubundi uraniye kanjye nawe dupfana iki Vava ntabwo mba nakuneye none ibyo abiguye ni iki Vava aho wagiye kunywera nuko nanjye mba nsanzwe ariho ndi ntabwo njye mba nagiye kunywera ntabwo nose njye wigeze ubona hari kigeze mbona ndi kubyinana nawe kugira ute se ubwo njye nuko nakubonye nkogwa n'isoni ku muntu w'umubyeyi ufite umwana ungana gutya Ntacyo pfana nawe sindi mushiki wawe sineze no kubawe sindi nyoko urikumva nkoza dumurikira Vava uri mama ndabyumva ariko wakagombye kurengera uyu mwana wabyaye nubwo utarengera uno mwana wakagombye guhesha agaciro ubu kuvuga kwa gukunda tiro reka tiro bagiye kuguhitamo avuga ko azakugira umugore nuko yabonye ko yabomba umugore mwiza ahubwo uri kumwereka uburara bwawe ugatuma nibyo indi yashakaga bituma nibe yarakunze yarakunze ese ubundi Vava ko numvise ko yagutereye ivuka byanga none ukawirirwa mu kabare ubu mu kabare niho uri kujya gutera amavi yabo ari mu kabare ntako bahombye kumuhesha agati uva ati ni umuhungu mwiza waje kunterera ivi Vava uko wanuka kose ntabwo njye nabona ibintu waba uri gukora ngo wenda ngo mvuge ko ibintu uri gukora byaba ari byiza ahubwo nibyo bibi mesa kumbira ubusa avuga ni ubusa ahubwo kugira utahe kumva n'icyaka gikomeje kunyica ubu kuza kukubwira ibingibi uba wumva ko byatuma unyirukana ariko wakwisubiraho ntabwo urarenze igihe
zingiro tahe. Wingirire imowe. Na mama wambye naga jya zingiro rukumva wingirire imowe. Ah na ngwiringo, na nkugirire imowe ndo ndabyumva. Nose uike ukeka ko Tony yakubyaje uyu mwana. Mukamwe arabyanyuka ba wirwa mukabare. Uva ko we bimushimisha. Kandi rero na ari uzingurira ahubwo. Ah Tony nawe we. Nose ubwo umuntu yabafata gute. Ngaho basi niba Tony nawe uzi kugurira fata uhesha gakiro tirave. Yakuhisemo yabonye ko wava mu muntu mwiza muhesha gakiro uvuga ati uyo nawe numva. Ako sawa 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 numvishe rese. Amase wumvishe ngo uzabikore. Cyakamana. Wikomeza kumubwira ubusa. Reka kumbwire wenda wenda wumvirira imwe basi ubyitware. Nize ya ko Tony yako uko Tony yakubyaje umwana niko azajya kubyaza nabandi. Si we wenyene uvuga ko yatera. Aho yirirwa ntaguhaza. Abana numugisha uzabyaza. Yororo. Umva ibyo hisemo ko yakororoka mukabyara abana batahuje base. Nazabyera naribyo. Fafa. Wagarukiye umwana wabyaye ko ari uri kwigisha nawe. Kandi turi kumwe. Muri kumwe ariko wirirwa mukabare. Nzagize umwirirwa numuri. Iyi nayo ntigucike. Ni filmi nshya yitwa My Wife. Nyuma yuko Bora na Jessica bakoze ubukwe. Jessica gasezeranya Bora ko azamurerera umwana. Bora yaje gukora impanuka ikomeye cyane ku buryo no kwa muganga byananiranye baramusezerera ategereza gupfa. Mwibanga rikomeye Jessica nubwo abana na Bora ntabwo yigeze amukunda. Plani zose urazizi. Sibyo? Ndazizi. Plani zose urazizi. Nibi byo kubana nawe bikagera ku murenge. Ni ibintu tuzi twapanze muri magambo. I know. Kinaye tubisiranye. Ahubwo wari umugambi yacuze n'umusore bakundanaga maze imitungo bayigabane. Urumva? Nge kugwera hamuhe uruhinja. Eh? Nu kuri ku Imana birandambe pe. Birandambe nibuze ikintu ndambirwa. Niki kirimo? Kimaze kungera hanga kuguheha. Iska arifuza ko umugabo we yapfa maze imitunga kayegukana. Nucikwe n'iyi filme dore ko ari filme nziza yagufasha no mu buzima busanzwe ugakuramo amasomo. Wihe ngo ugiye kwambika impeta shere wanjye rwose nanjye nicaye imbere ndi gufana ku mutima wanjye nze plan rero niba udashaka gupfa. You don't want to die. You don't want to be dead. But I'll kill you. Igucha kuri The Same Blood TV. Nyarukirayo urebe kuko episode ya mbere tayari yahageze.